Se cyapfuye, njye kureba umuntu nzareba. Rekesha gukenyera ibirenge, gutembera ku gasozi. Ariko ndibutse kanje kureba murumuna wanje ejo bundi. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Muhereze n'akazi, mfite akazi muri za modoka watumije muri Amerika za uyu munsi, mfite n'akazi ngiye kumuha. Ngiye kumuha. Dore cya garafure. Iba saho cyicara nyiriho, ngiye kucyica gihite gipfa kiveho sha. Niko kiri, niko kiri. Sasa rero mfite amakuru meza. Ejo bundi nakwiriyeho rwose, ariko nyine nyihanganire rwose pe, ngo mbabarire gusa, mbabarire mbikuye ku mutima. Ahubwo ejo bundi natumye imodoka muri Amerika ejo bundi, ariko bari kumbwira ngo zigenda zenda kuhagera, kandi kujya ku kibuga cy'indege uje kuzakira basi, usangire nyine uzikorakore, urebe nyine umuti wo gusubije. Are you sure, Emmanuel? Mvuge yuko byashoboka ko wabwiye ko mpereza akazi. Aye, mite, Byashoboka rwose, ntabikoze, ariko umuntu atangiye ayihangane, ntacyo uraba. Ubwo uratangiye. Ese ubwo yaba ari garaferi uje kundeba buriya ngo nabereze akazi koko naba Are you sure, Emmanuel? Hasa rero njyewe hano haraguru ko mundamere nabi, ndi kuba nizamukiye banzaga ngo ejo mu gitondo saa 2 zabangezeho kuri Naribigenda ndakugera. Naribigenda ndakugera. Ariko ntabwo kamere igendeye. Umunota ndabona yabaye cyasinze se cyapfuye, njye kureba umuntu. Yewe yewe. Ah, bimeze bite? Amakuru se? Neza. Hari ahantu hari haruguru ko mabonye umuntu wapfuye, byagenze. Hehe. It was at this moment that he knew. Bishoboka se? He fucked up. Namubonye ngo nanjye kumusa. Nari bitugende ujye kunyereka umuntu uwo ari we. Yewe, kiriya gipfumu cyamparike biriya bintu ugomba kucyica. Yewe, iyi ni yewe, ngomba kucyica ibintu byo cyakoreye. Reka nze kigereho ibintu byo cyakoreye ukuntu. Ehe, umuntu w'abandi mwishe ndabona muramuhira. Ehehe. Yesu! Uriya mupfumu kuko ibintu byambaye kuko ni ibi. Yemwe yemwe, niwe mwiwe makuru? Umugabo wari Nawe. Nawe waregiye he? Ntabwo mbizi. Ngwino tugende mujye kumbwira uburyo kinjiye mwanyiciye umugabo. Aye, mite, bami. Habura se? Yemwe yemwe. Aye, mite, Yewe. bami. Utwo tumushaka kino gikingo cyatwica umuntu. Abagesha we. Ibintu uri gukoma urabizi bikamenya. Yesu! Ibiki? Uragenzwa n'iki hano? Abagesha we. Jya kureba ngo mwaba mwigeze abarozi mwatwiciye abantu mwabamaze ngo kuvuga ngo iki? Ikibazo mufite ni uko babiciye abantu buriya. Icyo dufite, umva, cya gipfumu cyari ikibona ndahita nshica. Urahita ukica? Njye ndahita nshica. Urahita ukurikira uwo bishe. Ngo iki? Bareke bareke barekesha, bihorere bihorere. Muramagezwa n'amaki, muramagezwa n'amaki, muramagezwa n'amaki. Wa gipfumu. Tuje kureba umuntu wacu. Kino gipfumu, jewe umuntu wajya wishe nawe Twishyura n'ugushaka. umuntu wacu. Muvuge muvuge, vuga umuntu wacu wamusize, muvuge. Ndamureba. Kandi Ndamureba. ibi bintu ugenda nabihirika, mbwira mbwira. Navuge se. Ndamashagaga. Mbwira. Vuga se. Vuga wamusize. Mama muremure. Wa muntu Kuko wacu. niko batubwiye. Reba ukuntu ushaka dushyira n'amafaranga, gira vuba, gereza umuntu wacu wishe. Sutama. Umusize dutere cyangwa abakurambere. Umusize. Uzure nk'uko wamwishe. Dore z'umuntu wacu. Urongera uzure nk'uko Dore ukuntu wamwishe. zigeze ibintu by'ibirori. Yewe yewe. Umuntu wacu ari he? Umuntu wacu ari he? Dore Ubona sha ukuntu mukurambere turakigiriye. akuyemo ingofero ikumureba. Umuntu wacu wamusize he? Umwiki. Umuntu wacu buriya ari he? Umuntu wanyu. Ndabireba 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 ndabireba. Iki ni igiki? Iki ni igiki? Dore ukuntu babyigirisha. Ehe. Uko mwamwishe niko mugomba. Ibyo ni ibiki mugize murakora? Tuba dushaka umuntu wacu. Ibyo ntabwo bidukanga ariko mudoze umuntu wacu. Ibyo si ni ibiki? Dushaka umuntu wacu. Ubwo rero shahu ndabona mwigira akadahe. Ubona buno ufite umunwa munini nk'uwo munoni. Ndagutonora ibirenge. Iki? Abitonore. Ujye uhora ugusembera ku gasozi. Hano nta Roho yanjye ikuramo. Baze tukigenda. Uramukurikira. Uyu mugore musige. Twigendere. Uyu musige. Uretse gato. Iki? Yego. Igitumye nkubabarira buriya Ushaka ngo nawe akurikire bakagombye uwagiye. guhita kumukurikira ariko kubera ko utari umugore mwiza. Uri kwiruka ujya he? Umupfumu sha. Garuka hano. Cara hano sha, cara hano. Oya, ntabwo mutanyica. Mutanyica. Hano ntabwo twica. Oya, ntabwo mutanyica, mundeke nigende. Inkumi ntabwo tuzica. Cara hano. Ndamureba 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 umukurambere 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 umukurambere. Reka nigendere. Sigarana n'umukura n'umwami. Sigarana n'umwami. Umwami sinasigarana nawe ari gutwikira abantu. Umugore mwiza, umugore mwiza, umugore mwiza.